inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi n'ahandi wazisanga hatari ku Cyerekezo TV. Bakunze b'Icyerekezo TV rero muri iyi minsi turajya tubagezaho ibiganiro by'ubuzima cyane, kuko burya ibyo twidagaduramo byose, ibyo dukora byose, udafite ubuzima ntabwo wabikora. Niyo mpamvu rero uyu munsi nagiye muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda kugira ngo nganire n'abanyeshuri. Hari abanyeshuri biga ibijyanye n'ubuzima, ndagira ngo badusobanurire muri make nk'uko bazajya baduha ibiganiro by'indwara zimwe na zimwe ndetse n'uburyo tuzajya tuzirinda. Mbere na mbere ngiye kubanza nganire nabo, babanze bibwira abakunzi b'Icyerekezo TV, hanyuma dukomeze ikiganiro. Mujye kubanza mwibwira abakurikiye Icyerekezo TV, hanyuma dukomeze tuganire. Ya, murakoze cyane. Amazina yanjye ni Ngabo Emire, umunyeshuri muri Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ubuvuzi, ariko kandi nkaba ndi n'umu volontaire cyangwa se umukoranabushake mu muryango Rwanda Village Community Promoters. Murakoze cyane. Nanjye nitwa Shema Derek, nkaba nanjye ndi umunyeshuri hano mu ishami ry'ubuganga kuri Université y'Igihugu. Ubusanzwe nanjye ndi umuvolontaire wa RVCP, ariko mu buryo bw'umwihariko nkaba ndi mu bahagarariye Vobra Project, ari project irwanya cyangwa igamije kurimbura cyangwa guca burundu indwara zo mu bwoko bwa rheumatic heart diseases. Turabigarukaho. Murakoze cyane. Nanjye nitwa Isingizwe Salama Tutina, nkaba ndi umunyeshuri muri Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ubuvuzi, nkaba ndi umuvolontaire muri RVCP. Murakoze cyane. Nitwa Protogene Sengimana, umunyeshuri muri Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ubuvuzi, umukorerabushake, umunyamuryango wa RVCP. Murakoze cyane. Muvuze RVCP. RVCP ubundi ni iki? Iyo tuvuze RVCP mu magambo arambuye ni Rwanda Village Community Promoters. Ni umuryango utegamiye kuri leta, utegamiye ku idini, utegamiye ku kindi cyari cyo cyose, ugamije kuzamura imibereho myiza y'abaturarwanda bose, kandi ukanubaka n'ubushobozi bw'abanyeshuri bawukoreramo ibikorwa by'ubukorerabushake. Ese uwo muryango watangiye ryari? Umuryango RVCP watangiye mu 1998, aho murabizi neza twese turi abanyarwanda, hari hanyuzemo igihe kitari kirekire habayeho genocide yibasiye Abatutsi. Icyo gihe rero ibintu byari bimeze nabi mu Rwanda. Abanyeshuri biga muri kaminuza rero bibumbiye hamwe bashaka ikintu cyaba nk'igisubizo cy'ibibazo u Rwanda rwari rufite. Ariko na n'uyu munsi nibwo twakomeje urugendo, tugenda rwaguka. Umunsi wa none twatangiye turi abantu bake cyane, ariko umunsi wa none iyo tuvuze Rwanda Village Community Promoters, tuboneka mu mpande enye z'igihugu. Nugera muri Huye uzahadusanga mu majyepfo, nugera Kigali uzahadusanga, nugera Nyagatare dufite ishami, ndetse na Musanze dufite ishami. RVCP igamije iki? Ibikorwa byanyu bya buri munsi muradusobanurira muri make ibikorwa byanyu? RVCP igamije kuzamura imibereho myiza y'abaturarwanda. Ibikorwa byacu bya buri munsi biratandukanye. Iyo tuvuze ibikorwa byacu bya buri munsi, biba byiza iyo tubivuze mu byiciro bitandukanye. Tuvuge icyiciro cy'ubuzima. Iyo tugeze mu cyiciro cy'ubuzima, tugiramo amakampanye aho tumenyesha abaturarwanda indwara, tuvuge kanseri niki yandura gute, ifata gute, nitugera ku ndwara z'umutima zandura gute, zifata gute, twazirinda gute, nitugera kuri sida yandura gute, ifata gute, twayirinda gute. Ayo ni amakampanye atandukanye tugenda dukora aho tumenyesha abanyarwanda uburyo ki indwara zandura, uko zifata, n'uburyo ki umuntu yazirinda. Ntago ari ibyo gusa mu buryo bw'ubuzima, kuko tunahugura abanyeshuri
bazajya gukora ibyo bikorwa byo gukora ubukangurambaga tubanza kubahugura ku buryo ki ubumenyi bafite mu ishuri babuhinduramo ubumenyi babwira umuturarwanda wese utagende kuba yarize cyangwa satarize akabasha kubwumva neza ubwo niho hazaho amahugurwa ku banyeshuri ntago duhugura abanyeshuri gusa ahuko dukorana n'inzego zitandukanye ku buryo kidushobora no guhugura abaganga basanzwe bari mu kazi ubwo iyo tuvuze abaganga tuvuga abaforomo iyo tuvuze abaforomo tuvuga n'abajyanama w'ubuzima ndetse niyo tuvuze abaganga twumvamo abaganga cyangwa se abadokter dukorana n'inzego zitandukanye ku buryo ki dushobora gutegura ibikorwa abo bantu bose bagahugurwa ubuzima mu gihugu bukagenda buzamuka aho twavuze kubijyanye n'ubuvuzima ariko turi buze kuvugamo n'ikijyanye n'ubuhinzi iyo tuvuze ku kijyanye n'ubuhinzi hari nugera nk'imusanze hari abaturage benshi twigishije ibijyanye n'uburyo ki bashobora gukora ifumbire y'imborera mu myanda baba bafite aho ngaho n'uburyo ni technique nshyashya iri kuza muri iyi minsi turimo turayigisha abaturage uburyo ki bashobora kwibonera ifumbire bagahinga bagasarura kandi umusaruro ukaba mwinshi bitagendeye ku kuba ubutaka bwabo bufite ikibazo cyangwa se nta nka bafite ariko n'umuntu usanzwe ashobora korora hari ibijyanye no kubaka ubushobozi bw'abaturarwanda nituvuga kubaka ubushobozi bw'abaturarwanda tuba turi kuvuga ikofi hari uburyo ki tubigisha uburyo ki bashobora gukora imishinga n'uburyo ki bashobora kubona amafaranga rimwe na rimwe hari igihe tubaguza amafaranga bakagenda bagakora imishinga twabigishije n'uburyo kibayitegura bagakora business zakunguka bakagirayo badusubiza ntago tuba dukoze nka banke kuko twebwe batwishyura kimwe cy'akabiri cyo twabahaye aho mukuba ku bushobozi bw'abaturarwanda hari abo twigisha kudoda bakadoda ibyo tubikorana n'aba FMR abo twita aba mama babyari iwabo cyangwa abakobwa babyari iwabo tukabigisha kudoda aho bashobora kuba babona bagira umwuga nabo bakaba bakwinjiza amafaranga aturutse mu maboko yabo apana guhora bateza amaboko ibyo hari byinshi hari indi mishinga myinshi yo kwakoze ubworozi bw'inzuki kwakore abaturage koperative y'ubworozi bw'inzuki umunsi wa none bafite koperative ibinjiriza amafaranga umunsi ku munsi aho ngaho nituhava turaza kugenda tugere ku bijyanye no kubaka uburinganire cyangwa se ibyo twita mu cyongereza gender empowerment ni ukuvuga ngo tugiramo ibikorwa byinshi cyane nanone bizamura ubushobozi bw'umunyarwandakazi aho ashobora kuzamuka nawe akumva yuko ashoboye ashobora kujya ku isoko ry'umurimo agahangana ashobora kujya mu ishuri agatsinda neza kimwe n'abasore bagenzi be si ibyo gusa kuko tugiramo n'ibikorwa bijyanye n'isuku aho twubakiye abaturarwanda imiryango igeze kuri 88 ubwiherero bwa kijyambere bugezweho atari bwa bundi bwabaga bwubakishijwe ibiti ariko ubu ngubu basigaye bafite ubwiherero bwiza cyane ku buryo ki indwara zijyanye n'isuku nkeya yo muri toilette cyangwa se mu musarani zishobora kuba zitakomeza kuba ikibazo mu Rwanda ni byinshi dukora ariko mbivugiye hamwe muri rusange ni nk'ibyo ngibyo ese uyu muryango wanyu mubamo wa RVCP kubamo bisaba iki ese ni bantu kibawubamo na abanyeshuri gusane ndagira ngo usobanure kugira ngo nkomeze nganire na bagenzi bawe umuryango RVCP ni umuryango uyobowe n'urubyiruko rwo muri kaminuza ariko bitavuze yuko umuntu utari umunyeshuri wo muri kaminuza atawubamo kuko dufite abantu benshi cyane bagiye barangiza kaminuza ari abanyamuryango na n'ubu baracyari abanyamuryango kandi dukorana neza cyane no kuvuga ngo uyobowe n'urubyiruko rwo muri kaminuza ariko ubamo n'abantu bo hanze barangije kaminuza aho uzasangamwe abadokteri aho uzasangamwe abantu bize ubwubatsi ubuhinzi abantu bize ubworozi ibintu byinshi bitandukanye cyane no kuvuga ngo ntago bisaba yuko waba uri umunyeshuri kugira ube umunyamuryango n'umuntu utari umunyeshuri ashobora kuba umunyamuryango wacu murakoze cyane hari ibikorwa byinshi mumaze kutubwira byaba ari byo kwigisha abantu kudoda byaba ari byo
kubigira imishinga cyangwa se ni n'uburyo bw'ubuhinzi muri rusange mukabigisha uburyo babona umusaruro mu buhinzi. Ese ni mwebwe abanyeshuri mubigisha cyangwa ni baba nyamuryango banda ariko batakiri ku ntebe y'ishuri? Murakoze cyane. Mu by'ukuri nk'uko mugenzi wanjye yibabwiye, imishinga dukora muri RVCP ikorwa n'abanyeshuri. RVCP ibirimo abantu biga ibintu bitandukanye igihe bakiri abanyeshuri, abari muri domaine y'ubuhinzi, ubuvuzi, ubworozi. Bigaragara ko nyine tuba tuturuka mu twiga ibintu bigiye bitandukanye. Nk'ubworozi abarangije cyangwa abiga ubuhinzi baba bafite ubumenyi buhagije bwo kuba bajya kwigisha abaturage, bakagenda bakigisha abaturage. Bivuga ngo abanyeshuri biga ubuhinzi cyangwa se abarangije bari muri RVCP bashobora kudufasha bakagenda bakigisha abaturage ibijyanye no kudoda. Tuba dufite ahantu twafashe tugashyira abantu twigisha kudoda. Iyo tudafite umuntu wabasha kubyigisha, dushobora gushaka umuntu wize ibyo kudoda akabyigisha neza. Ibijyanye no gukorera imishinga abantu, tuba turimo abantu bashobora gukora imishinga kubera ko tugira n'igice cyo kubaka ubushobozi bw'abanyeshuri muri kaminuza. Natwe ubwacu nk'abanyeshuri tugenda tugiye gukora imishinga, bityo tugafasha n'abaturage tukayibigira iyo mishinga. Nabiga ibijyanye n'ubucungamutungo n'ubukungu bw'abanyeshuri nabo bari muri RVCP nabo bakabikora bakigira abantu imishinga. Mu by'ukuri urebye bimwe turabyikorera nk'abanyeshuri, ibindi abarangije nk'uko mwumvise ko RVCP ibamo n'abantu barangije nabo bakadufasha. Muri make nuko tubikora. Utwibwira wakomoje kuri Vobla, ariko mbere yuko tujya kuri Vobla, niba ari Vobla senzi uko mubivuga, urabanza utubwire kuki wahisemo kuba muri RVCP. Ni iyihe mpamvu cyangwa n'ubuhe bushake igitekerezo wagize cyo kuba muri RVCP? Buriya mu buzima niyo umuntu ari umunyeshuri aba afite n'undi mwanya byibuza wo kugira icyo amarira kominote muri rusange. Abantu, abaturage basanzwe n'abandi bantu bose. Rero RVCP bisa nk'umuryango ushobora kuguhereza iyo platform cyangwa urwo rubuga rwo kuba wabasha kwegera abaturage muri rusange kandi mu buryo bworoshye, ukaba wabasha kugira byibuza impact nini niba ariko nabyita, cyangwa ukaba wabasha kuba wagira ibyo uhindura muri community yawe ndetse no mu byo ubona buri munsi. Urakoze. Tugaruke kuri Vobla. Yo ni iki? Ese urahuza Vobla na RVCP? Utubwire muri make aho byaba bihuriye. Bamwumvisha ko RVCP igira amaktivite menshi muri domaine zitandukanye. Rero muri domaine y'ubuzima nabo bagiramo amaktivite. Rero Vobla, ubundi Vobla mu magambo arambuye bivuze voluntarily based rheumatic heart disease action. Rheumatic heart disease tubihinda tuvuga RHD. Mu biganiro bizagenda bize mbere muzagenda mubibona, rheumatic heart disease ni nk'indwara z'umutima ariko zibasira uturyango tuba mu byumba bitandukanye by'imitima. Sinzi niba mu badukurikiye ubu ngubu bazi uko umutima umeze ugize ibyumba bitandukanye. Ibyo byumba rero bigenda bitandukanywa n'uturyango. Rero iyo tuvuze rheumatic heart disease cyangwa tuvuze izo ndwara zibasira utwo turyango tw'imitima, nicyo kintu tuba dushatse kuvuga. Tuvuga utwo turyango amaraso anyuramo kugira ngo ajye mu byumba bitandukanye by'umutima. Muri make urasobanura neza Vobla, utubwire niba watubwiye ko ari wowe uyihagarariye. Ndi muri timu yihagarariye, ntago ari njye njyenyine, turi tugera muri batanu bayihagarariye nko kugira ngo ibashe kuba yakorwa ndetse ikagera no ku ntego yayo. Utubwira mu buryo bwimbitse kuri Vobla. Vobla nk'uko nabivuze ni voluntarily based RHD action. RHD ni indwara zibasira umutima. Mu cyongereza ni rheumatic heart disease. Ariko rheumatic heart disease ni indwara akenshi zikomoka kuri angine itavuwe neza. Benshi bayizi nka angine ariko mu Kinyarwanda tuvuga gapfura. Rero iyo gapfura itavuwe neza
igera ku rwego ishobora kugutera izo ndwara. Ba rero izi ndwara z'umutima zikomoka kuri gapfura ku rwego rw'isi ku mwaka byibuza zica abantu barenga 275,000 kugera ku 300,000. Wumva ko ari abantu benshi kandi ubwo naga ari kuvuga ngo ibyo biba mu gihugu cya Amerika gusa cyangwa ahandi honyine, ahubwo biba no mu Rwanda buriya turabifite, dufite izo ndwara kuko mu Rwanda abenshi baranarwara bakajya kwivuza bya Kinyarwanda aho kugira ngo bajye kwa muganga byibuza babahereza izo antibiotique kugira ngo basi iyo ndwara ibitamugeraho. Ariko tumaze kureba ibyo byose twaratekereje tuti nakuntu sosiyete tubamo cyangwa abaturage muri rusange nakuntu twabahereza ubumenyi bw'uko anjini itavuwe neza cyangwa gapfura, icyo abaturage bakunda kwita gapfura, iyo kitavuwe neza ese abaturage bahazi yuko bishobora gutuma barwara izo ndwara z'umutima. Rero Vobra ihari kugira ngo itume abo abaturage byibuze bagira ayo makuru abashe kubageraho. Rero Vobra izamara ngira ngo amezi agera mu 8 yatangiye mu mwaka ushize mu kwa 12 tukaba dushobora kuzarangiza mu kwa 7 gutyo. Rero muri icyo gihe cyose hazaba harimo ibikorwa bitandukanye, hazaba harimo ibikorwa bigamije kwigisha abaturage ku maradiyo, hazajya hanyuraho byibuza ikiganiro kuri izo ndwara rimwe mu byumweru bibiri. Ayahe maradiyo dufite kuko ahanini Vobra izajya ikorera hano muri Huye, tuzakoresha amaradiyo akora hano muri Huye harimo RC Huye n'izindi radio zitandukanye n'amasalus na Radio Rwanda ariko n'icyerekezo TV urabona ko namwe ni platform nziza kuko byibuza ababakurikiranye nabo bababonye ayo mahirwe yo kubimenya. Rero muri ibyo bikorwa bitandukanye tuzadukora ku maradiyo hazabaho n'ibikorwa byo kwigisha abaturage muri rusange. Ibyo bikorwa byo kwigisha abaturage muri rusange byaratangiye ubu ngubu, twatangiye twigisha abanyeshuri bagera mu 10 twigisha na n'abaforomo bo kuri centre de santé ariyo yose ya hano ibutare bose bagize umunsi barigishwa bigishwa n'abaganga b'inzobere babizobereyemo babahereza ubumenyi buhagije ku buryo nabo bagenda bakigisha abandi ku centre de santé baturutseho. Rero tubara yuko tuzakomeza kwigisha ariko tuzahera ku bantu bakora mu by'ubuzima, tuzahera kuri abo baforomo nituva ku baforomo community health workers cyangwa se abo dusanzwe twita abajyanama b'ubuzima nabo bazahugurwa, bazagira igihe cyabo cyo guhugurwa. Nuko nibamara guhugurwa nabo ubwabo bagende bigishe abaturage muri rusange. Ahanini tuzahugura abaforomo bagera mu 154 abajyanama b'ubuzima bo ni 158 abo bose nibo bazahugurwa mu gihe ino proje izaba iri kuba kugira ngo byibuza bagende bajyane ubwo bumenyi busakare mu baturage bose. Ariko tuzibanda cyane ku bajyanama b'ubuzima kuko aribo babana n'abaturage mu buzima bwabo bwa buri munsi. Rero ni ukuvuga Vobra ni ikintu gikenewe cyane kuko izi ndwara iyo ivuwe ikiri anjine bamuvurira ku mafaranga makeye, ariko iyo iyi ndwara yakomeje akagira iyo navugaga rheumatic heart disease bisaba ko bamubaga, kandi kubaga ni n'operation itajya munsi y'amafaranga $10,000 by'amadolari. Urumva ko ni amafaranga menshi ku muryango aribo bose wa hano mu Rwanda. Rero niyo mpamvu dushaka kugira ngo uyu munsi tubashe kuba twakora icyo twita eradication cyangwa guca burundu izo ndwara zibasira umutima ziturutse kuri anjine. Ibyo byose rero bizagerwaho ari uko abaturage cyangwa abaturarwanda twese tumenye yuko kwivuza anjine biturinda kugira izo ndwara z'umutima. Muri rusange ndumva Vobra hari icyo ngicyo igamije keretse niba hari ikindi mushaka. Mbese ni iki abo mugana cyangwa se abo baturage cyangwa se abo bajyanama b'ubuzima bitegura iki? Ese ni ubuhe butumwa wabagenera mbere y'uko mubageraho bakaba biteguye? Ni iki bagomba kwitegura?
icya mbere ni kuno kuntu hari ibintu twasanzeho hano mu Rwanda hari ukuntu twasanze umuntu arwara hari n'uburyo bamuvuraga bwa Kinyarwanda icyangombwa nuko bamenya ko ibyo bakoraga wenda nko guhara ku muntu warwaye gapfura ko ibyo bintu bidakwiriye ahubwo igikwiriye ari ukujya kwivuza ikintu cy'ambere numva nabakangurira nuko igihe cyose warwaye igihe cyose wumva ko ufite ikibazo runaka nuko kwa muganga bakaguhereza ubwo buvuzi bw'ibanze ndetse n'indwara yawe ukaba wabasha kuyisobanukirwa naho ubundi iyo tutivuje neza mu byukuri akenshi bituviramo ingaruka mbi kandi zikomeye rero abaturarwanda ndabakangurira niba urwaye angine ariko cyane cyane ku bana batoya kuko nibo bakunda kwibasirwa niba ufite icyo kibazo gana kwa muganga cyajyana umwana wawe kwa muganga abashe kubona ubuvuzi bw'ibanze byibuza atahe hari ikintu cyahindutse cyane none se ubwo bukangurambaga muri umwe mutegura bwagenewe abajyanama b'ubuzima gusa nabo kugira ngo bazahugure abaturage babana nabo ubuzima bwa buri munsi cyangwa hari ubundi buryo namwe muzajya guhugura n'abaturage cyangwa se kubabwira uburyo bwo kwirinda iyo ndwara mukigererayo aho batuye kuri tere ba mu byukuri izo gahunda zose zirahari nagaru kuvuga ngo nabajyanama gusa b'ubuzima ahubwo yego abajyanama b'ubuzima barimo ariko harimo nibyo aba banyeshuri basanzwe biga iby'ubuganga bakeneye kuzakora hariho amapankarte azamanikwa ahantu hatandukanye ibiganiro bizanyura ku maradiyo amateleviziyo ibyo byose bizaba bigamije kugira ngo abaturage muri rusange byibuza babashe kuba babona izo information bakeneye cyangwa ayo makuru rero ibyo byose bizanago twavuga ko buri muturage tuzatumwegera ku giti cye ahubwo tuzakoresha ayo ma platform atandukanye yo kuri social media harimo icyerekezo TV harimo ama television atandukanye harimo ama radio ya hano dukoresheje RTV tuzakoresha Isango TV hose tuzagenda dukoresha ama platforms atandukanye kugira ngo byibuze tubashe kuba twagera ku baturage benshi icyarimwe byibuze turebe ko izi ndwara mu Rwanda twazigabanya kuko twabonye ko zica abantu benshi kandi zinahenze kuzivura mu byukuri niba iyo ndwara bayivurira ku madorari 10,000 na leta ubwayo kubera ko abaturage igihugu mu by'ukuri kiba cyatanze byinshi usanga ku muntu umwe igihugu gitanze amafaranga menshi atakagombye kugenda umuntu arivuje kare rero niyo mpamvu ubukangurambaga ari ngombwa cyane ni ngombwa ko buri munyarwanda wese abufata nk'ubwe ndetse n'igihe ubonye angine ukamenya ko ukeneye kujya kwivuza kugira ngo ubashe kuba wakwirinda izo ndwara z'umutima murakoze cyane genzi wawe rero avuze ko icyo ari igikorwa kizamara amezi 7 kandi kikaba kiri gukorerwa muri aka karere ka Huye kuki mwahisemo ko iki gikorwa kizamara amezi 7 kandi kigakorerwa muri aka karere ka Huye gusa kubera ubushobozi twabonye twahisemo ko gishobora kumara amezi 7 kigakorerwa muri Huye kubera abafatanyabikorwa dufite n'abantu bazadufasha ariko kandi twifuzaga guhamagara abantu wese bifuza kudufasha batanga umusanzu wabo abafatanyabikorwa buri muntu wese n'impano afite waba uri umuganga waba ukora mu itangazamakuru umunyamakuru waba uri umunyeshuri waba uri umujyanama w'ubuzima waba uri umuforomo waba uri umushoramari buri muntu wese umusaruro we urakenewe none se nk'abandi banyarwanda badatuye muri aka karere ka Huye ni iki muzabagenera igikorwa ntabwo gishobora kwaguka kikamara andi mezi atarayo ngaho cyangwa kikaba cyamara nk'imyaka 2 ariko kikaba cyakorerwa mu Rwanda hose turi gushaka ukuntu dukora n'inzego za leta n'imiryango itegamiye kuri leta ukuntu twakusanya imbaraga n'inkunga hanyuma tugatangira gukora mu tundi turere no mu bindi bice by'igihugu bose bakamenya iyi ndwara uko iteye n'uko bayirinda kuko twabonye yuko ishyica cyane kandi ishobora kwirindwa ese ni ubuhe butumwa wagenera abanyeshuri bagenzi bawe tugendeye kuri iki gikorwa mwatangiye
ikintu nabwira nuko buri muntu wese n'Imana afite yakombye gutanga umusaruro wiwe ku kintu yafasha no mushinga kugira ngo ugere kuri bose cyane cyane ko bo ari abanyeshuri byo byose nabo bahura n'izi ndwara bashobora kwegera abo mu muryango yabo bakabigisha rero nabo barakenewe cyane barakoze cyane.